Iyi speech ya Snoop Dogg yahaye abanyeshuri bari barangije kwiga ni isomo rikomeye, isomo nifuza ko watega amatwi ukaryumva kuko rigiye kuguhindurira ubuzima. Wowe tega amatwi witonze, hanyuma ndaje tubivugeho nyuma. Kurikira. You see, the underdog story. Snoop Dogg ushobora kuba utamukunda, ushobora kuba udakunda hip hop, ushobora kuba udakunda iki, ariko ndifuza ko wumva izi nama ze eshatu kuko ni inama zigiye kuguhindurira ubuzima. Inama ya mbere iravuga ngo stay humble. Bishatse kuvuga iki? Komeza wiyoroshye, wikigira umuntu uremereye, wikigira umuntu wa danje. Never forget where you came from. Wikibagirwa aho wakomotse, aho waturutse. Muri ino si abantu benshi bajya babona amafaranga, bakabona ubushobozi, bakibagirwa aho bakomotse, bakibagirwa icyabateye imbaraga n'icyabafashije, n'ababasengeye, n'ababahaye kuraje yo gukora ibintu, n'ababashyigikiraga, ugasanga babiteye umugongo, bakibagirwa inkomoko yabo. Snoop Dogg arakubwira ngo never forget where you came from. Ntukibagirwe aho wakomotse. Iri kosa ntuzarikore niba ushaka kugira ubuzima buhinduye, ubuzima bufite imibereho ihindutse, imibereho myiza. Kubera yuko inkomoko yawe ntabwo ariyo weakness yawe, wapi. Ibi ngibi nubikora bizagenda neza. Icya kabiri, stay hungry. Ntiwumve ko wageze kuri success buri gihe duhora tuyishaka kandi ntabwo igiboneka. Ibi ngibi nigeze kubiburanaho n'umuntu w'inshuti yanjye, tuburana ngo success igerwaho cyangwa ntigerwaho. Aha ngaha nawe ugomba gutekereza ko success ari ikintu kitagerwaho, ukagitekereza nk'ikintu ugomba guhora ushakisha. Kuko iyo uvuze ngo wageze kuri success, bituma wowe hari struggle utabasha guhasoringa, utabasha gukemura, uzibashe kugenda neza. Kuko buri struggle uhura nayo ibikugeza kuri success. Ntukayifate rero nk'ikintu kigiye kukubuza umugisha, wapi. Hasoringa izo struggle, ubashe kuzirwanya, ubashe gukora cyane, ubashe kuzivamo neza. Icya gatatu, stay true. Umunyakuri. Kabone nubwo muri ino si abantu benshi bakunze kubeshya, ariko wowe bumunyakuri. Be the original copy. Arakubwira ngo be the original copy. The world needs the original copy. Isi ikeneye original, ntabwo ikeneye ibintu bya pirate. Ba wowe, abantu bazagukundira ukuri, bazagukunde kuri umunyakuri. Niba gukundira ibinyoma, n'ubundi isi izageraho ikwihakane, abantu bazageraho bakwihakane, bakwita umunyabinyoma. So icyiza, fata uyu mwanya wa none ukore ibyawe kandi ube umunyakuri. Aya masomo atatu tubonye, irya mbere, stay humble, never forget where you came from. Ntiwibagirwe aho ukomoka. Irya kabiri, stay hungry, komeza ukore, wicika intege. Wikumva ko nubwo wabonye diplome bihagije, wapi. Ibintu byo gukora n'ibyo gushaka biracyari byinshi. Wicika intege ngo wumve ngo ngewe ibi nabigezeho. Ahubwo menya ko it is just the beginning. Ni intangiriro y'ibyo wowe ukwiye guhise, y'ibyo wowe ukwiye gukora kandi wakora neza. Icya gatatu, stay true. Komeza uba umunyakuri. Ukuri mu byo ukora, ukuri mu byo uvuga, ukuri mu nzira ugenda, ukuri aho uba, ukuri mu nshuti zawe. Abazabikunda bazabikunda, abazabyanga bazabyanga, ariko nzi neza yuko uzabasha gutsinda n'ukurikiza ibintu bitatu. Ibi bintu bitatu byagushapeninga, ibi bintu bitatu byanshapeninga. Reka tubeho mu buzima buhindutse, ubuzima buzima. Niba uri underdog utekereza ko ibintu bitashoboka, wumva ko uri guhasoringa birenze iby'abandi, wumva ko ufite root mbi, ufite weakness zaho waturutse, this is the lesson you have to learn. Ibi nibyo ugomba kwiga, ugahinduka, ukaba undi muntu mushya, ukamenya ko ibi bintu bishoboka, ukamenya ko ugomba guhasoringa. Underdog Snoop Dogg yakoze ibye, akora ibye bigenda neza. Kubera iki? Yarahasorinze, ntiyacika intege. Nawe uyu mwanya wa none hasoringa, ariko numara no kubigeraho uzakomeza ube humble. Ntuzice ku bantu mwakuranye, ntuzice ku bantu mwari muziranye, ku bagusengeye. Ikindi, ntuzumve ko ibintu byarangiye ngo wiyemere. Ibintu biba bisaba gukomeza ugakora. Ikindi, jya uba umunyakuri wana, bizagenda neza. Nzi ko ubashije kugira ikintu uwunguka kandi kikugira umumaro. Iyi speech nanjye numvaga ntayihererana, niyo mpamvu nyikugejejeho. Niba wayikunze ukaba wakunze ibyo dukora, kora subscribe. Ciao.